Anjye nitwa Ndangiza Madina, nkaba naje gutanga kandidatire ku mwanya w'ubudepite mu cyiciro cy'abagore. Nkaba nifuje rero kuzahagararira ifasi y'intara y'Amajyaruguru. Ubusanzwe nari mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite, ndangije manda imwe kuva 2018 kugeza uyu munsi. Nkaba rero narifuje nyine gukomeza uwo murimo, izo nshingano abanyarwanda bantoreye kandi mu bashoboye. Nkumva rero nzahagararira abagore, inyungu z'abagore nk'icyiciro mpagarariye, ariko nzirikana ko uyu mudepite ageze mu nteko ishinga amategeko niko itegeko nshinga riteganya ubu mudepite w'igihugu. Birumvikana ko nzajya nzirikana n'inyungu z'abaturage muri rusange. Muri za nshingano z'umudepite, inshingano ya mbere y'umudepite ubundi ni ukujya impaka ku mategeko no kuyatora. Ikindi nshingano y'umudepite ni ukugenzura ibikorwa bya guverinoma, n'ikindi rero ni uguhagararira abaturage nk'abagutoye. Izo nshingano zose rero nifuza kuzikomeza kugira ngo ntange umusanzu wanjye mu miyoborere y'igihugu cyacu. Icyo navuga ko nuko dushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko yashubije umugore ijambo. Yamushubije ijambo aho bigaragarira mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, aho umugore inzego zifatirwamo ibyemezo agomba kuba harimo umugore. Ni na kino cyiciro tuje kwiyamamariza gutanga kandidatire, n'ubundi ni icyiciro cy'abagore. Kumva rero ko umugore yashubijwe ijambo ni ikintu gikomeye cyane. Ikindi twemera nuko umugore arashoboye. Umugore arashoboye. Iyo ubonye abagore bari mu nzego zifata ibyemezo mu nzego zitandukanye, uhereye mu nteko ishinga amategeko, aho usanga umubare munini ndetse ku rwego rw'isi ari abagore, kandi twagiye dukora umurimo twishimiye n'abanyarwanda bishimiye, dutoreye amategeko ndetse tunagenzura ibikorwa bya guverinoma. Rero gutinyura abandi bagore nuko mbona ko umugore ashoboye, kandi iyi myanya dutangaho kandidatire yo kujya guhagararira abaturage, umugore arabishoboye ko yabikora, kubera ko byagaragaye ko abikora neza. Icya mbere nk'uko wari ubivuze, nibyo nari maze mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite manda imwe, kandi numva naratanze umusanzu wanjye amfatanyije n'abandi. Burya mu nteko ishinga amategeko dukorera muri college, iyo dutora amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Numva rero umusanzu wanjye nuko cyane mu gutora amategeko navuze ko nibanda nyine ku cyiciro mpagarariye, ariko n'abanyarwanda muri rusange. Icyo banyitezeho rero, cyangwa n'abandi badepite, ubwo ndavuga kubera ko tuzafatanya, nuko aho twari tugejeje tuzakomerezaho. Amategeko arahinduka, aravugururwa bijyanye n'igikenewe cyangwa n'ibihe tugezemo. Numva ko mu gihe tuzaba dutora amategeko nibanda cyane cyane ku mibereho y'umuturage cyangwa ku nyungu rusange. Ndabizirikana rero mu gutora ayo mategeko n'ibindi biri mu nshingano y'umudepite. Ibibazo rero bikeneye kwitabwaho, navuga ko ibibazo igihugu cyacu n'ibibazo bihari biba byarahawe umurongo. Hari ibibazo tureba bikeneye kwitabwaho cyane, amategeko ajyaho, ariko hari igihe abantu batayubahiriza uko bikwiye. Iyo urebye hari nk'ibibazo bihari byo guhohotera abana, ni ikibazo gihangayishije igihugu cyacu, ariko kikaba cyarafatiwe ingamba. Abundi wabigizemo uruhare arakurikiranwa, ariko turacyafite ikibazo cy'uko hari abagihishira abo bagizi ba nabi. Ubwo ni ikibazo twumva cyakagombye kwitabwaho mu buryo budasanzwe. Ikindi ni iterambere ry'abaturage bacu. Tugeze ku ntambwe twishimiye, ariko dukeneye ko abaturage bacu barushaho gutera imbere muri rusange. Twavuga ko bishobora kuba ari iyo uhohotera abana, ubundi umwana utarageza igihe arahohoterwa. Bavuga ko ntabwo afatwa ku ngufu, kubera ko nta ngufu akoresha. Binamuviramo aho mugenda mubona rimwe na rimwe usanga hari abana batewe inda. Ni ikibazo rero cyahagurukiwe n'ubuyobozi bwacu, twumva cyakomeza kwitabwaho kugira ngo gikemuke burundu.